ushohombye hose nahageze ariko nasanze nta bitubereye bafite eh ndacyashakisha uretse ariko ndaza kukubwira gutse gato bageze muri Ogi Show ntibapfukirana ibyishimo byabo Sheri ndabizi naribonye we ikoti we yaba data we naribonye we uretse amakoti y'ubukwe biriye muri Ogi Show inzozi z'abari biwacu nazo ziba impamuzo ubwiza bwa decoration dukora mu bukwe nibwo bwemeza ko Ogi Show ari igisubizo Nyarukira muri Ogi Shop muri City Market mu muryango wa 9 wigorofa rya kabiri cyangwa kuri Atene mu muryango wa 7